Hari amagambo mbitse munsi byibura ibyo mbona. Si byiza ubona kuva kera nkabibona. Mu mutima wo gukunda uzabubona. Hari ubutererimo kuko njyewe nkukunda. Nibyo wibonamo kanjugunyeyo. Reka nkubwize ukuri, Bible. Urabizi sinagufera kuko njye ngukunda, niyo mpamvu mfashe n'umwanya nkurabura inkoni kandi nyamana koko gere baze kucishisha leta yotsawubwira ko nshaka. Hariyo ryotsinze umufite umunwa ni ngombwa, amata yawe ni meza, umwe we ni mwiza wo guteza byose ni byiza. Ushira amakenga kuko njyewe urukundo ntukunda ntibirenze umutima ubyumva ko nanjye nzoje. Ntabwo nzi impamvu wansize mu nzira, hari wasanga nanjye nabaye ikina sinagukunda. Reka dukunze sinakumvira impamvu ibyo narinzi byari byo. Ngaho ugerageza unyereke ibyawo umutima se nicuraga nagufite sinibonaga ikibazo. Nzi kuba nagahura na buzima mugendagura nibagirwa iminsi n'ibinabiriye mu myotsi. Mbona abajyamo bifunga ibyana, ndaho nasimye, ndaho nasomye, ndaho nasomye, ndaho nasomye, ndaho nasomye, ndaho nasomye, ndaho. Ibyo nibyo nari mfite ngifate kubyumva cyangwa.